Dore kariya gati ureba karinganiye n'ibati. Ntuye munsi yako neza ku muhanda, iruhande rwa kariya gati ko mu gahinga. Ku midugudu ntuye hepfo yaho, kuko njye ntuye ku isambu yanjye, ariko ndi ku gahanda, ndi uriya midugudu turaturanye, buriya iyo mpagaze mu rugo turavugana. Ni hafi cyane. Ni mu kagari ka Rugango. Mu mudugudu wa Kibiraro. Mu mudugudu wa Ni kwa Kibiraro. mudugudu, ni aha ku muhanda. Mu karere ka Huye, umurenge wa Mbazi. Okay, turi ubwo inaha. Ni hariya, ubwo sa nk'usubiramo, ubwo nahabonye icyerekezo. Urasubiramo icyo gitero. Niyo wajya ukareba ukabaza kwa mudugudu ugeze aha, yakugeza mu rugo. Urasubiramo icyo gitero, ngiye nkomeze. Ntutuze ngo nimutuze, ngo Kagame Paul ni umugabo rwose, niwe nkingi twegamiye twese, niwe soko y'ubuzima Harimo ko bwacu. jenoside itazagaruka mu Rwanda. Nyine icyo ni igitero ntangiza, nka kumwe ngo mvuga icyo FPR Inkotanyi, nkabona gufata ya yindi. Ntangira mvuga ngo Kagame Paul ni umugabo rwose, niwe nkingi twegamiye twese, niwe soko y'ubuzima Kanze bwacu. nanafata akavideo gato. Nimutuze, nimutuze, dushire impumu, jenoside Kagame Paul yarayitsinze, ntabwo izagaruka mu Rwanda. Nimutuze, Kagame Paul yuguruye amarembo, u Rwanda ruragendwa. Mukerarugendo aje kurusura yahise ajyana amafoto yarwo, uwarushenye yarayabonye, ati mbigize nte ko mbaye ingwate yo mu mahanga? Nimutuze. Ni keza. Nimutuze mushire impumu, jenoside Kagame Paul yarayitsinze, ntabwo izagaruka mu Rwanda. Nimutuze. Ubwo rero Ndayikunze iyo ngiyo, kuko iyo urebye Nkavuga iriya nti ndirimbo ya nimurebe uru Rwanda rwacu, izina ryayo wari wayihaye izina ryitwa Mbazi Ndashima. Mbazi Ndashima. Tugiye gushima ku buryo Kagame. yanakoreshejwe mu gihe cy'amatora ya nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ese ubwo bivuze ngo Mbazi Ndashima ihari iri ukwayo, iyo yindi yo ni iya kabiri? Iyi ngiyi niyo ndimo mpanga ubu. Yo nyuma y'uko twamutoye. Nyuma yo kumutora. Turimo turavuga ibikorwa yakoze, nyine kuko yatsinze jenoside, ubwo nabyo mbishyiramo uko yayitsinze. Oya, nabyo n'ibya Gacaca nkabivuga uko yayizanye akunga Abanyarwanda, uwakoze icyaha akagihanirwa, uwasabye imbabazi akazihabwa. Ubwo rero nkahita mvuga ngo nibatuze, kuko Kagame Paul ntabwo azareka igaruka mu Rwanda. Oya, nibyo rwose. Ubwo Ubwo rero uri niyo mu ndimo kuri, mpanga uri mu y'ibindi kuri bigwi kuko by'ukuri kwe nyine kugomba kugaragara. Kuko wa mugani n'ibikorwa yakoze, cyane nka hariya iriya salle yubatse tuzataha ejo bundi, iriya sanitation center, urabona ko yubatswe nyuma y'amatora. Ibyo gushima byo ni byinshi, ubwo hazazamo n'ibyo bikorwa yakoze nyuma. Biriya byo kuvuga, iyo mbivuze ndavuga ngo FPR Inkotanyi rwose, ibi byose bikikije u Rwanda, nkavuga ko ariyo nyine yabiharaniye. Tubikesha Kagame Paul, FPR Inkotanyi. Urakoze cyane rero, tuzasubira Nyumvise n'ubutaha. numva uko bimeze Reka muri nze.